ndabasuhuje inshuti bakunzi babaho neza. Tugeze muri wa mwanya w'ubuzima, wa mwanya nifuriza buri muntu wese kubaho neza, akabaho mu buzima yishimiye kandi akabaho mu buzima bufite intego, akabaho mu buzima bufite icyerekezo. Bahaye ikaze rero, njye ndi mujyanama w'ubuzima, muramwifuriza kugira ubuzima bwiza. Uyu munsi ngiye kukubwira ibimenyetso bigaragara inyuma ku muntu ufite igitsina kinini. Abantu benshi bashobora kwibaza bati ese kubera iki mujyanama w'ubuzima agiye kutubwira ibi bintu? Ibi bintu kubimenya ni ingenzi mu buzima bwa buri munsi. Buriya abantu benshi bazi ko wivuza ari uko warwaye, ariko si byiza. Icyiza ni ukwirinda aho kwivuza. Ingo 90% zisenyuka kubera imibonano mpuzabitsina itagenze neza. Naho abantu 5% barapfa buri kwezi bazize imibonano mpuzabitsina. Ibi byose rero ugasanga biterwa no gucana inyuma. Ahangaha bituma wibaza impamvu umuntu aca inyuma uwo bashakanye kandi bararahiye kuzabana akaramata, kuzabana mu byiza no mu bibi. Intandaro y'ibi byose ituruka ku bitsina byabo. Niyo mpamvu rero ukwiye kumenya ibi bintu kugira ngo urusheho kubaho neza ndetse no kugira ubuzima bwiza. Abagabo benshi iyo bicaye mu kabari baganira cyangwa aho baba bicaye hose cyangwa mu birori, usanga baganira ku biranga umugore mwiza, ibiranga umugore unezeza umugabo mu buriri. Aha rero hazamo ubushukanyi, ugasanga benshi baribeshya cyangwa ugasanga abandi bari kubeshya abandi bagendeye ku byo babonye cyangwa ku byo bumvise. Hari abavuga ngo umugore ufite ikibuno kinini aba afite amazi, hari abavuga ngo umugore ufite amaribori, ugasanga hari ababyibeshyaho, umugabo agashaka umugore ufite ikibuno kinini cyangwa agashaka umugore ufite amaribori, agasanga bya bindi yatekerezaga ntabyo afite. Aha rero niho hava intandaro yo gusenya. Ikindi, umugabo ashobora kuba afite agapipi agashaka umugore ufite igitsina kinini. Ibi nabyo biba ikibazo kuko uwo mugabo adashobora guhaza umugore we. Ikindi, hari n'umugore uba ufite agatsina gato agashaka umugabo ufite igitsina kinini, umugabo akakimushyiramo agihatangira, umugore ababara, ugasanga umugore arabihiwe, imibonano mpuzabitsina yarayizinutswe. Dore rero ikizakubwira umukobwa ufite igitsina kinini cyangwa gatoya bitewe n'uwo wifuza gushaka ugendeye ku cyo nawe ufite. Umukobwa ufite iminwa minini itazuye, wa wundi useka amenyo yose ukayabona na muzitsi ikagaragara, uyu mukobwa aba afite igitsina kinini. Naho ikizakubwira ko afite amavangingo menshi, numwitegereza neza umunwa wo hejuru uzabona hagati ubyimbye usa nk'uje imbere. Uyu mukobwa ashakwa n'umusore ufite igitsina kinini kandi w'umunyembaraga, kuko bene uyu mukobwa arakunda cyane. Iyo akunze umuhungu akamwiyumvamo, iyo amurebye mu maso byonyine bimutera gushyukwa. Naho umukobwa ufite utunwa dutoya tubumbabumbye, uyu nawe aba afite agatsina gatoya. Umusore umushaka nawe aba agomba kuba afite agatsina gatoya kandi kagufiya kugira ngo atazamubangamira. Dore ko bene uyu mukobwa adakunda n'imibonano mpuzabitsina, akenshi ashaka akiri isugi, kuko niyo mukundanye ugatangira kuzana ibyo biganiro ahita ahaguruka akigendera. Musore, niba utarashaka, nakugira inama yo kwitegereza neza umuntu muzabana ubuzima bwose. Dore rero ikizakubwira umusore ufite igitsina kinini kandi kirekire. Umusore ufite intoki ndende akagira ikiganza kibyataraye kinini, uyu musore numubona uzamenye ko yibitseho umuzigo. Uyu musore aba ananutse, afite taye ntoya, ariko yagusuhuza ukumva afite ikiganza kinini kandi n'intoki ndende. Ikizakubwira ko uyu musore azi gukora imibonano mpuzabitsina nuko azaba akunda siporo.
naho umusore ufite udutoki tugufiya n'akaganza kadafatika, wa wundi ushobora kugusuhuza ukagira ngo ni umwana, uyu nta kintu aba yibereyeho rwose, aba afite agapipi. Ikizakubwira ko atazi gutera akabariro ni uko nimuganira azazana ibiganiro by'ubusambanyi, yivuga ibigwi akubwira abo yarongoye n'abo yanyajije. Bene uyu musore nimuhura uzahita umenya ko rwose ibye nta kigenda. Murakoze cyane rero, bifurije gushishoza kugira ngo ejo muzagire ejo heza. Mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima uhora mbifuriza kugira ubuzima bwiza. Ntugende udakoze subscribe niba ari ubwa mbere udukurikiranye.